Yes. Okay. Ya mukanya gato. Dutangira icyatuzanye. Uyu ba mwisende. Ndetse ni waymaker. Karimo ni waymaker. Nakasinachi. Karasozera. Dutangira icyatuzanye. Episode gatatu. Ya. The Fatal Mission. Biri buherere he gatrode. Bimeze bite? Aturi hano uri muri agenda genda hano muri iri shyamba ndakuramya kubwibyo aturi hano uri muri agenda muri kano gace turimo kubwibyo ndakuramya mwami kabagireho cyane kamanugere aturi hano Urimo nagenda muri ingobyi muri iki gicu. Muri aka gashyamba keza. Kubw'ibyo ndakuramya mwami. Ndaguhimbaza. Aturi hano. Urimo nagenda muri aka gace muri ingobyi. Kubw'ibyo ndakuramya mwami. Ndakuramya. Wadusezeranyije rwose yuko uzadoza urumuri rwawe tutazigira tujya mu mwijima ati no waturemeye inzira ndetse wadukuye mu mwijima ubu ngubu dufashe itara ry'umucyo ati kubw'ibyo uri hano atufate kuri mu mutima kubw'ibyo ndakuramya aturi hano atijya buri mutima buri wese kubw'ibyo ndakuramya kuko ubuhora umutima buri wese ni Emmy Entertainment uremye inzira niwe utanga ibitangaza ndetse wadusezeranyije ko uzadukura mu mwijima ukadushyira mu mucyo ati niwe mana uwo ni wo uri we ati mana waduhanaguye amarira yacu ndetse dukura ibyabidushenguye imitima yacu yesu uri igisubizo cy'ibibazo twibaza ku magambo duhanaguye amarira ari ku maso yacu ndetse mugenzi ukora ibya bituremeye umutima yacu uri igisubizo cy'ibibazo byacu yesu uri igisubizo cy'ibibazo byacu niwe urema inzira niwe bitangaza wadusezeranyije kuzaturinda ati mana wadusezeranyije kuzadukura mu mwijima uzadoza mu mucyo ati mana ni wowe uriwe mana yanjye atuba tunisezeranyije kuturinda amahoro ndetse ko uzadoza mu mucyo uzaturinda umwijima mana uwo ni wo uri we niwo mvuga ibitangaza byawe aturi hano urimo unafata kuri buzima bwa buri umwe kubw'ibyo turakuramya ndakuramya mwami turakuramya mwese kabagireho aturi hano buri wese uhura n'icyo ukeneye ni ubwo ukeneye wese buri munsi uramubona kubw'ibyo ndakuramya meeting every need uhura na buri kimwe cyose ubwo ukeneye ugira ngo ntikarangiye
akaryoshye nigora mutama ndatangira rero ebi agasobanuye kubuga nkoranyambaga murabizi cyane maze kubimenyera muntandukanye n'abari abantu bandi ebi agasobanuye barabizi drama studio naye mutandukanye n'abari abana yes turakugezaho filime z'amoko zose iya action movies zirahari muri drama studio para movies nazo zirahari music irahari cyane cyane nk'ina waymaker series zirahari nk'iyi ngiyi ugiye kureba drama movies nazo zirahari si ibyo nakubwira romantic movies zirahari muri drama studio adventure comedy and fantasy zose muri drama studio hano ruko mbivuga mu drama studio n'umwiryo ntibashobora kuba ari ikintu bamenye cyangwa se ko ari ikintu bagiye kuramwira misozi ngo ari ikintu ushobora kuba bamenye ni iki cyane abagabo bihisha cyangwa se bajya gufata ngo umwira misozi ati rwose uko bigaragara mitsiyoshi mamogu meke rwose amategeko ngo nsangaha abyanzanye hano niba ari icyo azanye ni ikipe ngo yitwa oxtiperdi shonari fosi rwose basa n'aho barwanyaga abayapani rwose bashakaga viyuzi ariko bapfiriye hano bapfiye mu rugamba ahangaha rwose reka tubinezerwe n'uwo bapfiye muri iri shyamba ati bisa n'aho rwose nari kurupfa ndwanira igihugu ariko umugenzi ngiye gupfa nanjye ntazwi umutego mfira mu ishyamba ibi rwose ntabwo nemeranye nabyo batangiye kwa kumvikana turore mwanajya mu kuzimu n'ibigambo uvuga mbese na rwose bano bagabo bapfuye bashaka kuba bakurira hasigaye imisozi ibiri ngo burire bagere iyo bajyaga kilometero nkeya ati rwose aho batageze nicyo gihe tuhageze tuhagera tujye gukontorora expeditionary force bino ni bibi ati byose reka birangire bapfuye bitangira igihugu cyo binduza uzi imisundwe birenze imisundwe bino ntarengereka ibindi bintu urabizi ko umusungu ukuminuza amasaha kuvamo ariko bino byo nta mwari ibyo ngibyo kuva kera hose baza bivuga ntabwo ubu twagira icyasha kibi bintu twaterwa icyasha ni ibintu rwose tugira ubwoba bwabyo munyemere rwose tugira icyo tubikorera ati zinoze zifite akanwa ziragufata zikakurya zikakwinjiramo wese kurenza uko imisungu ikurya ndetse n'ikintu bisa naho byihishe ndetse uko bigaragara ni cya kintu iyo kigufashe akaguru zanoze niba ari akaguru zifashe zirakarya paka hasigaye imifupa yonyine kubera ko rwose bisa n'aho ari ubugoryi bwa nyuma na nyuma rwose turahanga turahageze nanditse yuko tuzagenda rwose tugiye kujya kurwana tukanyura ku kibuga cy'indege imodoka zikaduparika none batuye muri aya mashyamba bano badutera n'amasarariga mwana iyi misiyo rero ndabona rwose ikibyishi iri sinzi ukuntu imeze rwose sinzi ukuntu dukurikirana wajya dukurikiranye ice queen nta mwana ibyo nta kibazo ni misiyo y'ibanga this is the secret mission mission y'ibanga mwana ibyo ngiye simbizi kubera ngo misiyo z'ibanga mwana ibi ngibi tugiye kuba twakugera mu musozi wa kashimi wa nuza wa kashini ariko bose muzi yuko expeditionary ame nawe bigeze kujya rwose barwanya imihamba iki ayandi yo ku gasozi amanuka kareka gusakuza mwana reka imitwe gasatsi reba neza tuje mwana bisa nawe ko ufite experience ibintu by'imikino by'ubugwari kandi nta kibazo ku bw'ibyo reka turebe itunguranye tumenye imisoro turimo buri wese tugomba gukanura tugere turimo gaturore mwari avuze ati ngo reka tugende umwe ajye ku gacuri cyangwa se kuri hande kuri hota furande amazi aba amanuka ku musozi